Dutangiye tubasuhuza abavandimwe mukomeje kudukurikira kuri channel yacu Ishuri rya Mudasobwa, twizere ko mumeze neza. Tukaba tugeze rero ku isomo rya 14, aho tugiye kurebera hamwe uburyo umuntu yakwandika muri Photoshop, akandika ku ifoto mu gihe ashaka kwandika icyapa, itangazo, diplome, ashaka kwandika nka bulletin z'abana n'ibindi bigiye bitandukanye, amatangazo, byose tuzagenda tubirebera hamwe mu gihe kiri imbere. Mbashishikariza rero gukora subscribe nimba mutarayikora, ndetse no gusangiza abandi izi video mubona ko zagirira akamaro. Iyo ushaka rero kwandika muri Photoshop, uza hano kuri kano kantu gafite icon ya T, ugakandaho. Iyo umaze gukandaho, uraza ugakanda mu ifoto aho ushaka kwandika, bahita bakuzanira amagambo nyine Photoshop ikuzanira nk'ay'ibanze, ugahita ugira gute, uyaselectiona yose, ukayahindura, ukayasiba. Noneho reka twandikemo ibyo dushaka. Wenda twandike ngo murakaza, murakaza neza. Kugira ngo rero uhindure, murareba ko nanditse ariko bikajya inyuma y'ifoto. Kugira ngo umuntu abashe guhindura ibyo yanditse, abishyireho ashaka, abihindurire umwanya, ni uko aza agakanda hano hejuru kuri ka kantu twize kitwa move tool, ubundi agakandaho, ubundi akaza agakanda muri za nyandiko, ubundi akazihindura, akazishyiraho ashaka. Murareba rero ko ari ibintu byoroshye. Bityo rero iyo ushaka kongera guhindura iyo nyandiko, wenda ushaka kongeramo cyangwa se gusiba, urongera ukaza ugakanda hano kuri ya icon ya T ya text, ukaza ukajya hahandi wanditseho, kongera ugakandamo. Urareba ko ubu ngubu nshobora gusiba cyangwa se nkongeramo icyo nshaka. Murakaza neza, murareba ko ari ya yindi tugifite. Ikindi rero nshaka ko twongera turebere hamwe mu bijyanye no kwandika, iyo ushaka guhindura umukono w'inyandiko, umukono mu rurimi rwa graphics cyangwa se mu rurimi rw'ibintu by'amafoto, by'amavideo n'ibiki, barwita font. Font ni nk'inyandiko, nako umukono w'inyandiko ushaka kwandika ku ifoto cyangwa se ku mavideo. Byose tuzagenda tubirebera hamwe no mu mavideo n'ibiki, ariko ubu ngubu turi ku mafoto. Iyo ushaka no guhindura umukono, uraza ugaselectiona iyi nyandiko gutya, urakanda gutya, ukanda hano ahabanza, noneho ugakurura souris kugira ngo uselectione byose. Cyangwa se waba ushaka gukoresha keyboard yawe, ushaka gukoresha shortcut, ukanda control, ugakanda na A, control A cyangwa se control A mu Cyongereza. Noneho iyo ushaka rero guhindura umukono w'inyandiko, uraza hano hejuru kano, urareba ko hano hari akazu kanditsemo amagambo handitse ngo Century Gothic. Iyi ngiyi uyu ni umwe mu mikono igiye itandukanye. Ikindi rero nababwira ni uko imikono cyangwa se fonts inyinshi, iyo ushatse urazidownloadinga kuri Google. Ujyaho ukandika "free fonts download", bakakuzanira imikono myinshi ushobora guhindura. Iyo rero uje ugakanda hano hasi, iyi yose murareba ni imikono ngiye mfite yose. Hariho imwe naragiye downloadinga, hari imwe iba iri kumwe na Photoshop. Bityo rero nshatse nahindura umukono. Murareba ko iyo umanuye hano bigenda bihinduka. Wenda reka dushyira hano, urareba ko umukono wahindutse. Ukaza ugashyira hose, urareba ko umukono ugenda uhinduka. Biterwa rero n'umukono ushaka gukoresha. Wenda dushyire hehe? Oswald Open Sans, bigiye bitandukanye nyine. Akenshi ngiye nkunda gukoresha font yitwa Praise. Reka tuyishake turebe niba iza Praise. Iyi ngiyi niyo nkunda gukoresha iyo ndi gukora ku bintu bya graphics. Urareba ko iyi ngiyi isa nkaho. yandikishijwe n'intoki. Akenshi nkunda kuyikoresha iyo ndi gukora amaposteri y'ibintu bigiye bitandukanye. Bityo tuzagenda rero turebera hamwe aho izi fonts wagenda uzikoresha, cyangwa se iyi mikono aho wagenda uyikoresha. Urabona ko rero ushobora kugenda uhindura font ushaka. Reka dusubire kuri ya yindi twatangiriyeho, Century. Iyi ngiyi niyo twatangiriyeho. Ikindi twarebera hamwe ku bijyanye n'imyandikire, reba kuri kano kazu hano hari umukono, guhindura umukono. Noneho iyo tuje hano hino hari akandi kazu kajyanye n'umukono wahisemo. Imikono yose cyangwa se fonts yose ntago ifite kano kazu, ariko imyinshi igiye ifite kano kazu. Reka turebe kano kazu ikirimo. Uraza hano ugakanda hano hasi, urareba hano handitse ngo regular. Regular ni ukuba umukono usanzwe nyine bisanzwe, urabona ko usanzwe. Ariko iyo uselekisiyonye ukaza noneho ukajya kuri hano hasi italic, uyu mukono uhita usa nkaho uhengamye. Reka dukandeho turebe, urareba ko usa nkaho uhengamye. Ibi byose rero biterwa nawe ushaka kubishyira. Iyo uje hano kuri bold bituma uyu mukono usa nkaho ugira gute, usa nkaho ubyibushye. Reka dukandeho turebe bold, urabona ko usa nkaho uhita uba munini kurusha kwa kundi wari umeze. Dore uko wari umeze ni gutya, uko wari umeze ni gutya. Noneho ikaze kuri bold bihita bimera gute, uhita usa nkaho ubyibuha. Ibi ngibi bikunze no gukoresha mu bitabo, aho ushaka kwerekana ikintu cy'ingenzi kurusha ibindi, aho imikono yose yaba ari ntoya ariko wagera kuri cya kintu ushaka kwereka abantu, cya kintu amaso ahita abona cyane kurusha ibindi, uhita ukoresha iyi option yitwa bold. Noneho waza kuri bold italic, iba ari umukono ubyibushye ndetse uhengamye. Reka dukande turebe, urareba ko ubyibushye unahengamye. Ibi rero nabyo byagufasha mu gukora ifoto yawe cyangwa se mu kwandika muri Photoshop. Ahandi tugiye kurebera hamwe setting tugiye kurebera hamwe mu bijyanye no kwandika ku myandikire muri Photoshop, ni ahangaha hari nimero zanditseho ngo PT. Hano urareba ko hari akantu k'akaretere kati n'akandi kati kanini, bigaragara ko rero ahangaha ushobora kongera ingano y'umukono. Reka tugire gute, tuze hano, urareba ko dukize kuri 6 ihita iba ntoya, twakongera ku 10 ukiyongera. Biterwa rero n'ingano ushaka gukoresha ku ifoto yawe. Urareba ko dukomeje tukajya hasi uba munini ukarenga n'ifoto, ariko dushobora kuwugabanya nyine tukawukoresha uko dushaka ko ungana. Munyihanganire. Ikindi nshaka turebera hamwe, murareba ko uyu mukono wacu reka tuwongere. Ushobora no kongera hano gutya, ukongera kugira ngo umenye ingano ushaka. Reka noneho ikindi turebere hamwe uburyo wahindura irangi ry'uyu mukono. Guhindura irangi ry'uyu mukono ni ukuza ugaselekisiona kwa kundi twabyize, cyangwa se ugakanda Ctrl A cyangwa se Ctrl A mu Gifaransa. Ukaza hano hari akazu kameze nkaho gafite ibara ry'umukara. Iri bara ry'umukara ni ibara ry'uyu mukono, bityo nimba umukono usa umutuku kano kazu gahita kaba umutuku. Bityo rero uraselekisiona ukaza ugakanda hano. Iyo ukanze hano hahita haza akazu k'amabara. Urareba ko hano hari umutuku, ubururu, icyatsi kigaragara gake, icyatsi kigaragara cyane, hakaza umuhondo, umutuku. Bityo rero iyo ushaka guhindura uraza ugakandamo mu ibara ushaka. Dukanze hano uyu mukono urahita uba umutuku, nidukanda hano ku bururu uraba ubururu, nidukanda hano ku icyatsi uraba icyatsi, nidukanda hano uraba iri bara, nidukanda hano hasi uraba umukara. Urareba ko rero ushobora guhindura ibara ry'inyandiko bitewe n'aho ushaka Kurishyira murabona ko rero ari ibintu bidakomeye cyane, ari ibintu byoroshye cyane. Bityo mu minsi iri imbere, nidutangira kuzajya dukora ku mafoto, tuzagenda dukoresha ubu buryo kugira ngo mubashe kubumenyera cyane, kuko iri ni isomo rikenewe cyane cyane, kuko ntiwakoresha Photoshop udakoresheje kwandika mu ifoto cyangwa se udakoresheje gushyiramo inyandiko. Bityo kubera rero iri somo ari rirerire, reka turigarukiriza hano. Mukore imyitozo ahangaha twabashije kugera, ubundi ubutaha tuzakomeza ku isomo rya 15, nanone turebera hamwe uburyo wahindura izi nyandiko ukazigira nziza ku buryo zijya ku ifoto ukabona ko ziberanye n'iyo foto koko, kandi ukabona ko ari nziza cyane, zikaryoshya ifoto kurusha uko wakwandika gutya bisanzwe. Ibyo rero tuzabirebera hamwe mu isomo ry'ubutaha. Murakoze, Imana ikomeze ibarinde, naho ubutaha, kandi ntimukomeze kwibagirwa gukora subscribe ndetse no gusangiza abavandimwe aya masomo ya Photoshop, dore ko ari ingenzi mu gihugu cyacu ndetse no ku isi yose. Naho ubutaha.